Bakristo bavandimwe ubu tugiye gukurikirana imihango y'itangwa ry'ubupadiri. Iyo mihango iratangirira ku itorwa ry'uwateguriwe guhabwa ubupadiri. Umudiyakoni arahamagarwa mu mazina ye yombi, nawe yitabe karame. Mubyeyi nyakubahwa Kiliziya ntagatifu, mubyeyi wacu irasaba ko uha uyu muvandimwe wacu umurimo w'ubupadiri. Uzise ko abikwiye. Nkurikije umwanzuro w'ibyabajijwe imbaga y'abakristu hamwe n'icyemezo cyatanzwe n'abari bashinzwe kumumenya, ndahamya ko basanze abikwiye. Tubifashijwemo na Nyagasani Imana n'umukiza wacu Yesu Kristu, dutoreye uyu muvandimwe wacu gushyirwa mu rwego rwa padiri. Dushimiye Imana. Tugiye gukurikirana mu ituze inyigisho y'umwepiskopi. Umwepiskopi aratwigisha twese muri rusange, adusobanurira uko umurimo w'ubupadiri uteye. Araza kugira kandi inyigisho ikubiyemo impanuro ageza kuri uyu watorewe umurimo w'ubupadiri. Tuyikurikirane mu bwitonzi. Bavandimwe nkunda, uyu mwana wacu ugiye gushyirwa mu rwego rwa padiri ni mwene wanyu cyangwa se abarirwa mu nshuti zanyu. Ni muzirikane rero neza intera agiye gushyirwamo muri Kiliziya, umuryango w'Imana. Ubusanzwe uwo muryango mutagatifu w'Imana wose uko wakabaye ni imbaga y'abasaseridoti ba cyami muri Kristo. Nyamara ariko Yesu Kristo umusaseridoti mukuru ubwe yitoreye bamwe mu bayoboke be kugira ngo mu izina rye bajye bakora ku buryo bweruye umurimo wa gisaseridoti muri Kiliziya, babigira abantu bose. Nk'uko ubwe yari yaratumwe n'Imana Data, nabo yohereje ku isi hose intumwa yitoreye kugira ngo umurimo we wo kuba umwigisha, umusaseridoti n'umushumba mwiza ukomeze gukorwa ubudahwema. Abigishije izo ntumwa nyine kimwe n'abepiskopi bazizungura. Hari rero n'abapadiri bashyiriweho gufatanya n'abepiskopi bagatorerwa gukorera imbaga y'Imana bashyize hamwe nabo mu mirimo ya gisaseridoti. Nk'uko byasuzumwe bihagije, uyu muvandimwe wa muvandimwe Murora Diakoni Ndamba Jinosan ubagiye gushyirwa mu rwego rw'abapadiri kugira ngo yegukire gukorera Kristu we mwigisha, umusaseridoti n'umushumba utuma mubiri we bwite ariwo Kiliziya ugenda ukura ugasagamba ukaba koko umuryango mugari w'Imana ugahinduka ingoro yayo ntagatifu. Uyu muvandimwe wacu agiye guhabwa kumera nka Kristu umusaseridoti mukuru kandi ibihe byose asangire n'abepiskopi ubusaseridoti, bityo yegurirwe Imana abe umusaseridoti nyakuri w'isezerano rishya kugira ngo ajye yamamaza ivanjiri mu bantu bose, abe umushumba udakenesha umuryango w'Imana kandi ahimbaze imihango mitagatifu yo gusenga Imana cyane cyane turi igitambo cya Nyagasani. Nawe rero mwana wanjye nkunda Diakoni Ndamba Jean Innocent, wowe ugiye gushyirwa mu rwego rw'abapadiri uzajye witanga utiganda, utunganye umurimo wo kwigisha uvuga rumwe na Kristu umwigisha mukuru. Ijambo ry'Imana bakiranye ibyishimo urashishikarire kurigeza kuri bose. Urahagukire kuzirikana amategeko ya Nyagasani, wemere ibyo usoma mu gitabo gitagatifu, ibyo wemera ubyigishe, n'ibyo wigisha wihatire kubikurikiza mu migirire yawe. Inyigisho rero utanze zirageze zibera imbaga y'Imana ifunguro n'impumuro y'imibereho yawe
igwe neza abayoboke ba Kristo bityo ijambo riguturutsemo n'urugero utanze byubake ya nguru ariyo kiriziya y'Imana undi murimo kandi ushinzwe no gutagatifuza abandi muri Kristo koko rero umurimo wawe no gufasha abayoboke b'Imana kwitura igitambo cy'imitima yabo bacyunga ku gitambo cya Kristo ni nacyo nyine ibiganza bya bizajya bitambira kuri alitari ku buryo budasesa amaraso mwihimbaza by'Ukaristiya ntagatifu urage rero umenya icyo ukora mu mibereho yawe ukurikize ibyo ugirira mu mihango mitagatifu maze ukuhimbaza urwibutso gurupfu n'izuka bya nyagasani abari nako wihatira guhashya muri wowe ingeso mbi zose no guhamya ibirindiro mu buzima bushya utumwe kwagura umuryango w'Imana uwinjizamo abantu kubwa batisimu utumwe gukiza abantu ibyaha utanga isakramentu rya penitensiya mu izina rya Kristo n'irya Kiliziya utumwe gutabaza abarwaye amavuta matagatifu utumwe guhimbaza n'indi mihango mitagatifu kandi uko amasaha y'umunsi agenda simburana uzaje usoza kumana ibisingizo hamwe n'amasengesho yo kwishimira cyangwa se yo kwitakambira mu izina ry'umuryango wayo wose utagiwe ni byose igihe rero uzaba ukuri byose uje watoranyijwe mu bantu kandi ugashyirirwaho gufasha abantu icyo mu babo ni Imana uwo muri wa Kristo umusaseridoti mukuru uzawurangize neza ukora n'ibyishimo bitageruka hamwe n'urukundo ruzira uburyarye udakurikiranye inyungu zawe bwite ahubwo ugamije iteka ingoma ya Kristo ikindi najye ndangirizeho mwana wanjye nkunda nuko ku rugero rwawe utore kujya ukora umurimo wa Kristo umutwe n'umushumba wa Kiliziya ukawitaho rwose wunze ubumwe n'umwe episkopi kandi umwumvira urihatire kubumbira abayoboke b'Imana mu muryango umwe kugira ngo ubayobore ku Mana Data banyuze kuri Kristo kandi babifashijwemo na Roho Mutagatifu kubera iyo mpamvu urajye witegereza budahwema urugero rwa Kristo umushumba mwiza we utarazanywe no kugaragirwa ahubwo wazanywe no kuba umugaragu wa bose gushakashaka no gukiza ibyari byarazimiye nyuma y'inyigisho izirano uraza gusozwa no gusezeranira kumvira mu episcopi ya diocese azakoreramo ubutumwa nabyo tubikurikirane mu bwitonzi umwana wanjye nkunda mbere y'uko ujya mu rwego rwa padiri ni ngombwa kubanza gutangariza imbere y'ikoraniro ry'abakristu imigambi wifitemo ku byerekeye umurimo ugiye gushingwa none rero urashaka kuzajya ukora ubudahwema umurimo w'ubusaseridoti bwo mu rwego rwa padiri ugahora ukereye kuba umwungiriza udahinyuka urwego rw'abepiskopi mu kurangiza neza ubushyo bwa nyagasani uyobowe na Roho Mutagatifu mbayishaka urashaka kuzajya ukorana ubwitonzi n'udahwema imirimo yerekeranye n'ijambo ry'Imana wamamaza ivanjiri kandi usobanura bose amahame y'ukwemera gatolika mbabishaka urashaka kuzajya uhimbaza imihango mitagatifu ikomoka kuri Kristo ubigiranye ubusabanira Imana n'ubudahemuka kugira ngo usingize Imana kandi utagatifuze imbaga ya Kristo ukurikije uruhekane rwa Kiliziya cyane cyane uturi igitambo cy'Ukaristiya kandi utanga isakramentu rya penitensiya ndabishaka urashaka kuzajya ufatanya natwe abepiskopi gutakambira Imana usabira imbabazi imbaga ya Kristo ushinzwe bityo ugahora ushishikariye itegeko ryo gusenga udahwema ndabishaka urashaka kugenda urushaho kunga ubumwe na Kristo we musaseridoti mukuru witanze ubwe mu kigo cyacu
ngo abe igitambo kitagira inenge gituma Imana Data, bityo nawe ubwawe ukiyegurira Imana hamwe nawe kugira ngo ufatanye nawe gukiza abantu. Ndabishaka kandi Imana izabimfashamo. Usezeranye kuzanyubaha no kuzanyumvira nge n'abazansimbura bose. Ndabisezeranye. Imana yagutangiye mu murimo mwiza izana ukomeze kugeza ku ndunduru. Amen. Nyuma y'isezerano ry'uwatorewe kujya mu rwego rw'ubupadiri, tugiye kwiyambaza urugaga rw'abamarayika n'abatagatifu b'Imana mu rwunge rw'amasengesho gutakamba. Umwepiskopi namara kuturarikira gusenga, turaririmba ibisingizo by'abatagatifu dusabira iyi ntore y'Imana. Mu gihe turaba turirimba ibisingizo by'abatagatifu dupfukamye, uyu mudiyakoni watorewe gushyirwa mu rwego rwa padiri arabarambaraye hasi yubitse inda by'ikimenyetso cyo kwirundurira wese mu biganza by'Imana. Bavandimwe nkunda, ni mujye dutakambira Imana Data ushobora byose kugira ngo uyu mugaragu we yaturi umurimo w'upadiri amuhunde ingabire z'ijuru. Mutagatifu mubyeyi w'Imana, Mikayeli mutagatifu, abamarayika b'Imana batagatifu, Yohani Batista mutagatifu, Petero na Paulo batagatifu, Andrea mutagatifu, Yohani mutagatifu, Maria Maddalena mutagatifu. Mutagatifu, Agnesi mutagatifu, Perpetua na Felicita mutagatifu, Laureni mutagatifu, Aziri mutagatifu, Agustini mutagatifu, Martini mutagatifu,
ko batagatifu Katarina wisiena mutagatifu Francisco na Saveri batagatifu Teresa mutagatifu Maria Viani Mutagatifu Karori Wanga na bagenzi bawe mwaho w'Imana Namwe banyafurika bandi batagatifu Mbere bacu mwasaze muri abayoboke b'Imana Inoso ni mutagatifu Inoso ni mutagatifu Inoso ni mutagatifu Batagatifu Yesu batagatifu na batagatifu kazi b'Imana Tiri muwe nyagasani Icyago cyose nyagasani Chose nyagasani Rukurwa burundu nyagasani Kirira ko wigize umuntu nyagasani Kirira ko wapfuye ukazuka nyagasani Sendereze moroho mutagatifu nyagasani Twebwe abanyabyaha utwumve Iribambe maze uyobore kiliziya yawe ntagatifu kandi uyikomeze utwumve Maze papa n'abandi bose bari mu nzego z'ubusaseridoti nyobozi ubakomeze mu nzira y'iyobokamana riboneye utwumve Iribambe maze abantu bose ubaha amahoro n'ubwumvikane nyakuri utwumve Maze natwe ubwacu duhumurize kandi udukomeze dore tugukorera uko ushaka utwumve Iribambe mazina yawe y'umugisha Mazina ya uyu mugisha kandi uyitagatifuze Iribambe mazina ya uyu mugisha uyitagatifuze kandi uyegukane burundu Mwana w'Imana nzima utwumve Kristu utwumve
itorero hakurikiyeho umuhango wo kurambura ibiganza ku batorewe kujya mu rwego rw'abapadiri umudiyakoni apfukamye Nyagasani mana yacu turakwinginze umva amasengesho yacu maze uyu mugaragu wawe umusakaze mugisha wa Roho Mutagatifu hamwe n'imbaraga zikomoka ku ngabire y'ubusaseredoti kugira ngo ubwo tumugutuye twizeye ko ugira imuka mushima ukamugira intore yawe ukomeza umusendereza ingabire zawe utanga ku buntu ku bwa Yesu Kristo umwami wacu Hagiye rero gukurikiraho muhango wo kuramburira ibiganza ku batorewe kujya mu rwego rw'abapadiri umudiyakoni apfukamye umwepiskopi n'abapadiri bagiye kumuramburiraho ibiganza nk'ikimenyetso cyo kumwakira mu muryango mugari w'abasaseridoti ba Nyagasani umuhango wo kuramburirwaho ibiganza uraza gukurikirwa n'isengesho ry'iyeguriramana muri ryo niho umudiyakoni aza kuba padiri igihe umwepiskopi aza kumusabira ku mana ngo imuhe ingabire yo kujya mu rwego rw'abapadiri no gusenderezwa roho muha ubutungane umuhango wo kuramburirwaho ibiganza ni mukuru muri kiliziya uwo muhango ukorerwa koko muri Roho Mutagatifu tubikurikire mwituze n'umutima uhugukiye isengesho maze mwese muri aka kanya mwirebere icyo Imana igiye gukorewa aha hantu
tube hafi nyagasani dawe nyirubutatifu mana ishobora byose ugahora witeka woha umuntu wese agaciro ukabana rugaba utanga ingabire zose woha ibintu byose bikesha kubaho woha byose bikesha kurama kugira ngo umuryango wawe ube imbaga nsaseredoti ntuhwema kutora amabambari ba Kristo umwami wawe ukoresheje ubasha bwa Roho Mutagatifu maze ukabagabamo inzego zinyuranye na mbere mu isezerano rya kera imirimo washyizeho ukoresheje imihango mitagatifu iyo yagenuraga ibizaba nyuma yakomeje kujya mbere bigeza aho ushinga Musa na Aroni umurimo wo kuyobora umuryango wawe wose no kuwutagatifuza unabatoranyamo abandi bantu babungirije mu rwego no mu cyubahiro kugira ngo babere abafasha bashyize hamwe nabo muri uwo murimo nuko igihe abayisirayeli babaga mu butayu usakaza umwuka wa Musa mu mitima y'abagabo 70 bazwi ubwitonzi nabo bagira abafasha be yitabaza muri igihe bityo arushaho kuyobora neza imbaga yawe byongeye kandi bene Aroni wasakajemo ingabire nyinshi zisesekaye kuzo wari warahaye se wabyara kugira ngo mu rwego rwo guturira mu ngoro yawe ibitambo byo byari incamarenga y'ibyiza bebuje bizaza nyuma haboneka abantu bahagije bo gukora uwo murimo bakurikije itegeko ryerekeye ubuhereza bitambo ibihe rero wagennye bimaze gushyika dawe nyir'ubutatifu nibwo wohereje ku isi umwana wawe Yesu Kristo aza ari intumwa yawe nkuru n'umusaseredoti w'ikirenga shingiro ry'ukwemera kwacu ubwe yakwituyeho igitambo kitagira inenge ku bwa Roho Mutagatifu kandi intumwa ze wa Mariye kuzitagatifuza by'ukuri aziha kugira uruhare ku butumwa bwe nuko uzibonera n'abasangira ngendo bazifasha kugira ngo umugambi wawe wo gukiza bene muntu wamamazwe utaretsa kandi ubarizwe ku isi hose n'ubu ngubu rero nyagasani turagusaba tukwinginga ngo ugubake intege nke zacu maze kubona ubwawe utugwirize bene abo bafasha dukeneye mu gukora umurimo wa gisasaredo tuturuka ku ntumwa turakwinginga dawe ushobora byose nguhe uyu mugaragu wawe ingabire yo kujya mu rwego rwa padiri wongere usendereze mu mutima we Roho muha ubutungane niyakire umurimo w'ubusaseredoti bwo mu rwego rwa kabiri utangwa nawe nyagasani kandi mu mibereho ye yose azabe koko urugero rw'imigenzereze izira makemwa nabe umufasha udahinyuka w'urwego rwa episkopi kugira ngo amagambo akubiye mu ivanjiri ashobore kwera imbuto mu mitima y'abantu biturutse ku nyigisho ze no ku buntu bwa Roho Mutagatifu kandi amenyekane hose kugeza mu mpera z'isi nabe kandi nabe hamwe natwe abagabuzi nabe umugabuzi udahemuka w'amabanga yawe kugira ngo umuryango wawe uhore wivugurura ku bw'abatisimu w'abantu bakesha kuvuka bwa kabiri utungwe n'ukaristiya ifunguro riturutse kuri altari yawe kandi abanyabyaha babone uko bigora nawe n'abarwayi babone kiborohereza ububabare nyagasani nawe yashyize hamwe natwe mu gutakambira impuhwe zawe udahwema asabira imbaga y'abakristo ashinzwe ndetse n'isi yose aho bikagera nuko amahanga yose namara gukoranyirizwa kuri Kristo ahinduke umuryango wawe umwe rukumbi ugenewe kuba ingoma yawe byimazeyo kandi bidasubirwaho ibyo tubigusabye nyine ku bwa Yesu Kristo umwana wawe n'umwami wacu Imana mu bana mugategeka n'umwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka
wari umudiakoni ubu yabaye padiri. Indangabubasha agiye gusigwa amavuta ya Krisima ntagatifu mu biganza. Umuhango ugamije kumuha ububasha bwo gutagatifuza imbaga ya Kristo no kugira ngo abashe gutura Imana igitambo kinogeye. Umwami wacu Yesu Kristo uwe Imana Data asize amavuta y'ubutore abigirishije Roho Mutagatifu akamububasha na gukomeze kugira ngo uzajye utagatifuza imbaga y'abakristo kandi ubashe gutura Imana igitambo kinogeye. Amen. Umupadiri mushya by'ingenzi Kristu nyagasani we musaserdoti iteka wo mu cyiciro cya Melikisedeki yatuye umugati na divayi akira ituro ry'imbaga ntagatifu rigenewe gusohozwa ku Mana. Jya umenya icyo ukora ukurikize cy'ubwirwa n'imihango mitagatifu himbaza maze imibereho yawe uyihuze n'ibanga ry'umusaraba wa nyagasani. Amen.